Umugabo witwa Kucyuma urabiranye abantu bareba bakagira ngo ni igicuri kandi ari ngufu amaze kuminina. Ubwo nimvuga kuyiminina wumve kuyinywa. Imbangukira gutabara ije gutabara bayihuruje. Isanga amaje gupfa ititera rivansi imutayirigendera. Kigali Kucyuma azize iki? Iyi ni breaking news. Abo bona na gacinya kwigenda Kucyuma yapfiriyemo. Naho abo bona n'urugo nyakwigenda Kucyuma yapfiriyemo. Kimisagara umugabo yapfuye bitunguranye nyuma yo kunywa inzoga yitwa icyuma. Umugabo witwa Kucyuma yapfuye mu buryo butunguranye mu mudugudu wa Munini akagari ka Kamuhoza mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge nyuma y'uko yari amaze kunywa inzoga yitwa icyuma. Ibi ngibi byabaye hagana saa 3 za mu gitondo ku cyumweru tariki 12 Nyakanga 2026. Abari baraho byabereye abo twita batanga buhamya babwiye ikinyamakuru ko leta y'imuziko nyakwigenda Kucyuma yarari mu kigero cy'imyaka 40 ngo yari yaraye yasinze ndetse mu gitondo abyutse ngahita nk'indi nzoga bita icyuma yo mu bwoko bwa ngufu hashize umwanya atangira gucika intege no gusamba. Ibi ngibi byabaye twirebera rwose ndetse rwose yasambye tureba. Uwitwa Sindi kubgaho Vincent agize ati yaraye yasinze none mu gitondo abyukira ku cyuma kandi atanariye nibwo hashize iminota mike nka saa 3 tubona atangiye gusamba bajya kumuzanira amata bagarutse basanga amaje gushiramo umwuka kare. Undi muturage abwishyima makuru ko leta y'imuziko nyakwigendera yarasanzwe afite uburwayi bw'igicuri ndetse igicuri cyamufataga buri gihe rwose bari bamaje kumenyereye yuko ari igicuri kimufata. Yagize ati yanwaye ibyuma bya ngufu byinshi none kubera inzara bitewe nuko batanariye birangije biramunaganika biramwica. Gusa ubwo yatangirwa gusamba abantu bagize ngo ni igicuri cyamufashe kuko gikunda kumufata buri munsi tureba hanga afata umureba tuzi ko rwose ari bubyuke. Nyakwigendera ubwo yamaraga gushiramo umwuka abaturage basamagara imbangukira gutabara ihageze isanga kuko yapfuye itimusigaye irigendera iriruka cyane rwose jugujugu. Gusa aya makuru akimenyekana polisi ikora mu murenge wa Kimisagara nayo yasigiraho nyakwigendera Kucyuma yapfiriye baraza bagezeho ko basanga yamaje kwitaba Imana. Abaturage bari baraho ngaho bavuze ko nta kindi bari gukora bitewe nuko n'ubundi nyakwigendera amaje gushiramo umwuka ndetse kandi bavuze ko nta kindi kintu bari kurenzaho kuko ambulance cyangwa se imbangukira gutabara rije kumureba nayo yasanze yamaje gushiramo umwuka ubundi igatitara rivanse igata yigendera. Abenshi bavuze ko ari icyuma yanyweye bitewe nuko uyu mugabo nta buzima buzira umuzara afite ndetse ko arasanzwe yahuza ibyuma byinshi ngo ni kenshi bagiye bamugira inama bireke kuko afite n'uburwayi ariko akabirengaho rwose akinkwera nta kibazo. Kuri inshuro rwose byamunaganitse Asamba bamureba bagira ngo ari buze kuza kubyuka bitewe nuko bari bamenyereye ko igicuri kimufata buri munsi maze ashira igihe gito kikaza kumurekura. Benshi bavuze yuko arabaye mu buzima bubi kurya ko byari bigoranye bitewe nuko iryo yaryaga yari yarabisimbuje ibyuma none finali birangiye bimunaganitse. Nubwo ariko abaturage batangaje ayo makuru kugeza ngo polisi ikora muri uyu murenge ikomeje gukora iperereza kugira ngo mu by'ukuri amenyekane icyateye urupfu rwe cyanyacyo. Ibi ngibi bikaba byabereye mu mudugudu wa Munini akagari ka Kamuhoza mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Mbabwe ni kare gacemo iyi ngi ni isoko y'amakuru na wanjye bagezweho nitwa Munyabari Obedi nkuko bisanzwe. Obi Time News.